murakoze Eugene nagira ngo mbashimire mwese rero ukuntu mutanze ubuhamya umwanya ukurikiyeho ni umwanya w'ibibazo hari mu buhamya mwatanze harimo ibibazo byinshi cyane reka yuko tutanabonera umwanya wo kubisubizwa ariko ndakeka yuko mugerageza kudusubiza mu gihe gitoya dufite mu byo turi buze kubabaza mu byo jewe nza kubabaza nagira ngo mbwire abo turi kumwe hano bose ko ikiganiro nk'iki impamvu cyateguwe hari u Rwanda rufite amateka y'u Rwanda ni amateka atagomba kugenda nka nyombe ngo avugwe na bamwe abandi bayareke ni amateka abayaciyemo bagomba gusiga kugira ngo azagirire abo bazabyara akamaro ni muri iyo gahunda rero meje kuvuga ko igihe.com kizagerageza kubagezaho amakuru kugira ngo agende yungura abanyarwanda mu mibereho myiza nkaba ngiye kubaza ikibazo cya mbere kijyanye n'uko mu Rwanda mwagiyeyo mwifashije gute bwarakeye muravuga muti twe tugiye mu Rwanda tugendera icyarimwe byagenze gute kugira ngo mugire aho mugenda muri benshi kandi mwakirwe neza nk'uko mwabitubwiye abanyarwanda bose bagiye mu Rwanda ariko ntabwo bose bagira bajya kubereka ibintu byose mu Kinyarwanda bavuga ngo ni ukwirya ukimara nagira ngo umwe muri mwe nuwaba ariko ndashaka kubaza muri aba twicaranye ambwire ubwo buryo mwarabonye imfashanyo cyangwa se ubushake mubisubize mu buryo mwifuza murakoze ninde wakwifuza gusubiza muri wansubiza ubundi hafi gusubiza urakoze Monsieur Karima urabajije uburyo sinzi n'ubabuje uburyo abantu babimenye uburyo abantu bagiye twifashije gute nkanjye bwa mbere igenda muri 2004 niya ntambwe navuze nateye negera abantu icyo gihe hari haje abantu bavuye mu Rwanda hari groupe y'abadepite yari ivuye mu Rwanda bashaka guhura n'abanyarwanda ngo baganire nabo ngenda muri iyo groupe y'abantu bateye intambwe kugira ngo begere abantu bavuye mu Rwanda surtout abayobozi kugira ngo baganire bababwire ibyerekeranye n'u Rwanda mpageze nibwo bavuze bati ufite imyaka ingahe ndabibwiye kuki utinya kujya mu Rwanda ndabwira ndahatinya utinya iki se ntinya ko ngezeyo banyica bakwica se baguhora iki ntabwo mbura icyo nsubiza biranyobera ndahatinya ntinya inkotanyi ntinya iki kujyaho ndavuga abwira ati se icara hano tuganire kuki utinya inkotanyi ndabwira rero mwabaga mwereka mbabwire navuye mu Rwanda muri 1994 u Rwanda umuntu avayo umuntu ari imiborogo hari umubabaro abantu barapfuye iyo jenoside yarabaye n'ibiki byose ndavuga nti ntabwo numva nasubirayo muri Rwanda ati rero u Rwanda rurimo ruriyubaka kandi nawe turabona ukiri mutoya ushobora kugira uruhare mu kubaka icyo gihugu ubwo bwo bufite twebwe turabukumara kubera ko nta kintu waba mu gihe wumva ko nta kibazo na kimwe ufite ntacyo wikanga nta muntu wagiriye nabi nta muntu wishe nta muntu watunze agatoki kuki wagira ubwo bwoba numva bambwiye amagambo meza ndabaza nisa ahubwo mwanjyanye baturabishaka bati turakujyana nuko bajyanye ariko nyuma naje kumenya ko kubaza ko ntago ari bo umwe yavuze ati ndakujyanye nasanze ari gahunda ya leta
kandi iyo leta nayo ikaba ifite uko twaje gusobanukirwa, leta ifite abantu bishyira hamwe nk'abantu za sponsor zibaho, abantu bakavuga bati niba hari abanyarwanda bari mu mahanga twabafashije bakaza mu gihugu, hakagira abantu biyemeza bagatanga amafaranga, abantu bakabagurira amatike. Hari abantu bafite amahoteli mu Rwanda bakiyemeza bati ngiye ntazi ibyumba 5, undi ati ntazi ibyumba 10, abo bantu bazaze mbacumbikire. Abafite amamodoka ati ntazi amamodoka 2, abo bantu bazayagendemo. Ni muri urwo rwego abantu bagenda badufasha, abantu biyemeje kujya mu Rwanda. Murakoze. Murakoze Maurice. Wese Maurice. Nagira ngo mbaze ikibazo Robert yavuze yuko yasubiye mu Rwanda nyuma y'imyaka 17. Ese Robert, nyuma y'iyo myaka hagati ya 94 kugeza uyu munsi, cyangwa umunsi wasubiriye mu Rwanda, niki cyakubuzaga gusubira iwanyu ku ivuko? Murakoze kuba mumbajije icyo kibazo. Wenda ku bwanjye kandi ntekereza ko hari n'abantu benshi bashobora kuba baragize icyo kibazo. Nge ku bwanjye mvugana n'abantu benshi b'ingeri nyinshi, ingeri zose, bamwe bavuye mu Rwanda n'abandi baruherukamo vuba, n'abandi cyangwa se baje kwitemberera, cyangwa se abantu bavuye mu Rwanda. Rero impamvu ngewe wenda navugaga nti igihe ntikiragera cyo gusubira mu Rwanda, byaterwaga na information nkeya cyangwa mbi duhabwa n'abantu bava mu Rwanda. Ingero ni nyinshi, wenda nabaha urugero. Ukajya kumva umuntu avuye mu Rwanda, ukamubaza uti se amakuru ki? Ati ceceka amakuru ki? Aturayabaza ati ziriya nyenzi, ati shati wowe urazivuga ntuzizi, ati bifate gutyo gusa. Iyo akaba ari information mbi aguhaye. Ubundi ukamubaza uti se bimeze gute, bigenze guti, amakuru ki? Akitonda akakubwira ati ntureba, ati wowe, ati gacaca tiyaguciriye urubanza. Ati ubwo rero ati nkanjye ngewe ku bwanjye usubiye mu Rwanda, ati ngewe ubwanjye nakwifungira iminsi 2 nta muntu uzi aho uri. Akakubwira gutyo ko we yakwifungira iminsi 2. Ati rero urumva nka generali iminsi yagufunga iyo ariyo nta muntu uzi trace zawe. Ingero zirahari. Cyangwa se undi akakubwira ati wenda bitewe n'imitungo wenda bafite, akavuga ati hariya gacaca gushaka, akakubwira ko gacaca gushaka kandi wenda ari ukubera imitungo wenda mufite i Kigali, wakagenda wenda nk'ayo mazu akayakodesha, ariko kugira ngo utamubaza wenda n'amafaranga avamo aho ajya, akakubwira ati buriya hari ukuntu mba nabigenjeje kugira ngo ikibazo cyawe tugikemure. Donc ukumva ize information mbi baba baguhaye, nawe ukumva ko koko ari byo, ko ari uko urwo Rwanda ko ari uko nguko rumeze. Si uko nguko nabisanze rero, nasanze ari ukundi. Ibyo ngibyo ni abantu, donc ni information mbi abantu bavuye mu Rwanda batanga, bakaziha wa muntu usanzwe wifitiye ubwoba gusa, utazi ubwo bwoba wabuvana, ariko akaba yifitiye ubwoba. Yahura rero n'izo information zitari zo uvuye mu Rwanda yaguhaye, agakomeza akajya muri cya kigare nyine cyo kugira ubwoba. Sinzi niba wenda mwaba munyuzwe ku kibazo mwari mumbajije. Ariko hari ikindi kintu numva nababaza. Muri iyo myaka 17 ntabwo mwasubiyeyo, ese impamvu mwayivuze, ariko ndashaka no kumenya noneho ubu ngubu uyu munsi iyo mpamvu
yarashize cyangwa hari ubundi buryo bundi bukoreshwa kugira ngo iyo mpamvu ye kugaragara. Murakoze, icyo kibazo nacyo nagisubiza. Nari natangiye mbabwira yuko iyo mpamvu nyine ari information mbi nabonaga z'abantu bavuye mu Rwanda. Ubu rero nta zindi information nzongera kubaza, nzabaza ndetse ko nzajya nigira. Urumva information nzazibonera sur place, ntabwo nzongera gukenera umuntu umbwira amafuti, umbwira n'ibintu atihagarariyeho. Ibyo nashaka kumva. Murakoze. Reka dukomeze kuri Sandrine w'Imbabazi. Nagira ngo mbabaze, umuntu arebye imyaka yanyu, amateka y'u Rwanda turimo tuvuga y'u Rwanda rwaciyemo ntabwo uyazi nk'uko abo twicaranye hano bayazi, bayabayemo. Ngewe ndashaka kukubaza, ni gute mu muryango wawe kwa Rusatira uzwi mwakuze mubwirwa u Rwanda biciye mu mateka yabayeho, uyu munsi ukaba wowe nk'umwana Rusatira ujya mu Rwanda nta kibazo ukagaruka. Ese iso ababyeyi bawe bakurize mu buryo bwo gukunda u Rwanda, mu buryo watubwira natwe tukabumenya byagenze gute? Ngende uba nifuza kuko amateka yawe atandukanye n'ayabo turi kumwe hano. Murakoze. Murakoze Karirima. Nibyo amateka y'u Rwanda uko abivuga, nibyo data yari umuyobozi mu Rwanda mu gihe cya Habyarimana, ariko nakuze batubwira ko twese turi abanyarwanda, turi bamwe. Ngiye niyo message nari mfite depuis. Donc ngewe nakuriye inaha, kujya mu Rwanda au début kubera no gukurira inaha, kwiga inaha numvaga ntibindi mu mutwe, ibindimo kubera ko numvaga atari ibintu bindeba cyane, ariko petit à petit ntangira kuba intéressé. Naho ngiye surtout muri Amerika, aho nabaga imyaka ya ku 10, abanyamerika babona undi umunyarwanda bakambabaza ati se amakuru iwanyu, nkabura icyo mbasubiza kubera ko ibintu ntabyo nzi. Noneho petit à petit ntangira kwiyenteresa, ariko iwacu nta kibazo rwose, batwigishije gukunda abanyarwanda bose, ko twese turi abanyarwanda, nta bintu by'amacakubiri twigeze tumenya. Noneho ubwo aho noneho ntangiye kuba intéressé, ntangira kugira ibintu by'amaprojet humanitaire, ariko nkaba ntazi akimadresse ukuntu nzabigeraho. N'u Rwanda ntaruherutsemo, nibwo nanjye negeye abayobozi ndababwira nti j'aimerais bien gukorana n'abanyarwanda mu byerekeye gufasha abofere cyangwa abadamu batishoboye cyangwa ibintu nk'ibyo. Donc muri make ni njyewe babegereye nkababwira, ntaho ni Sandrine wagiye mu Sandrine Imbabazi wagiye mu Rwanda, ibya papa nabyo biri ku rundi ruhande. Icyo nababwira, kandi byagenze neza. No mu nama za Unity Club twagiye duhura n'abadamu b'abayobozi. Unity Club ni association iyobowe na chairperson ni First Lady Mrs Janet Kagame. Donc baratuganirije ati namwe mwa diaspora abafite imishinga mujye mutubwira turi twakora, cyangwa imishinga natwe dufite hano. Do hari umushinga umwe twatangiye agenda diaspora ya hano yo gufasha abaferina yo ku Nyundo, abana bo ku Nyundo. Hari igitaramo kizaba le 18 samedi à Odergem, centre culturel d'Odergem.
cyo gufasha abo bana bo ku Nyundo et les enfants de Giheke no kuri spectacle hazaba hari ihanika groupe ihanika itambour du Burundi hari n'indi bare nibuka neza donc justement muri wabona ko umuntu afite ubushake nge navuga nko mu ruhare rw'abajene nk'abajene bafite amaproje bashaka kugira ibyo bakora hariya mu Rwanda baba badaheruka mu Rwanda bakumva ko ibintu bitabareba cyangwa badafite meme akisadresse barahari abayobozi barahari hari za ambassade hari no muri Minafete twasuye n'abantu ba diaspora qui s'occupe abantu ba diaspora baba hanze donc ni muri urwo rwego nabivugamo ko ariko bimeze sinzi niba nashoboye gusubiza icyo kibazo wakoze wagisubije